Numiwe bitoroshye. Mbona hari ikintu yibwo rwose. Niba mfatanyije nabo, nemeye ko basaka inzu zanjye zose. Uwo muntu urabona n'ikintu kitari icyanjye akivuge, ndemera ko naba narakibye. Barambeshyera, ntabwo nzi abajura bibira, barambeshyera. Niba Barambeshyera. Izi nkoko azikura he? Niba ari umucumbitsi, izi nkoko azikura he? Matura azikura he? Imiceri yayikuye he? Imyenda kuyikubaza kuri kuba ngo ntabwo umuzi kandi kuzi ko yiba pe. Ntabwo ari ubwa mbere yamufashe. Niho numva ngo yibye. Nawe bwa mbere yamufashe igihe cyose ntafatwa batajya gutanga amafaranga. Bamufatira gutanga amafaranga, sibyo? Nase ubyibye, urabyibye, genda enye, agenda. Yibye Jackson. Wintesha umutwe. Bisa nkaho ari muremure, uhinga mu gishanga aho ngaho. Mukecuru, ngenda njya nkubaze, aba bapangayi ngo ni amezi 9? Ni umwaka n'amezi 6 umwe ahamaze. Twereke urupapuro rw'amasezerano rugaragaza ko mwakodesheje. Umutekano ntibabizi. Oya, twereke urupapuro rw'amasezerano. Aya ni abakozi banyu babafasha kwiba. Nta kibazo. Twereke urupapuro rw'amasezerano rw'amezi 9. Abafunga umuntu. Reka, urupapuro ngiye ntabwo ngira.